Hai hai bakunzi ba Mr. Joy and TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru reka tuyabagezeho gatano kuri gatano nawo ndubagezaho amakuru ni Mr. Joy and TV nkuko nakijya gihinduka mwenye umusamari utaregeze avukane n'icyana kimwe yebaba wehe nuko rero bisanzwe mwe bicyo musabwa no gukora subscribe share comment musti bagiye gukora no kukazogera hasigaye ubundi mukanya mwibona notification mutagombye kujya gusacinga ngo Mr. Joy and Mr. Joy and rero nkuko asanzwe bagezaho amakuru gatano kuri gatano muzahorana ibihe byose kimwe nkuko mukomeje kudusupportinga mu buryo bumwe ndetse no mu bundi reka makuru yacu tuyahere muri Congo ko bw'umutekano wari mukya ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunzwe umusaza kisekedi ngo abi afitiye imigambi mibi u Rwanda kandi ko ngo byanze bikunze agiye kwifatanya n'ingabo zitwaje intwaro harimo mayimayi ndetse na FDL muzi yuko ko yahoze mu gihugu cy'u Rwanda isi zikoza amabara ndetse igafata abaturage ikabica urubozo ubwo ndavuga mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994 ku itariki z'ukwa kane ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo ibi bintu bishaka kongera kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda abandi nabo bakandika ibitekerezo bavuga ko ngo Congo yitarahura ibibazo ngo ibibazo bikomeye cyane ndetse biba ngombwa ko ngo bimwe na bimwe bitaza gukemuka hamwe na M23 ndetse na FARDC ndetse n'ingabo z'igisirikare cya Congo Kisekedi rero nkuko bisanzwe bivugwa ndetse kuri izi saha akaba ameze nk'umuntu uri gukina inyinamico ni ibintu bimaze kurenga urugero ndetse n'abantu benshi cyane bakaba bamaze kwitegura ko byanze bikunze ngo igihugu cyabo ngo na mahoro ngo kirimo ubutasi bwa Amerika bwasoye amakuru ko byanze bikunze ngo mu binyamakuru ngo Kisekedi yaje gusohora ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze noneho bigiye gukomera u Rwanda ndetse na Congo ngo bigiye gukubitana ndetse ubigizemo uruhare ari Kisekedi akaba arimo yitabaza cyane cyane ingabo za FARDC ndetse na ndetse ingabo za FARDC ndetse n'imitwe yitwaje intwaro ndetse ezaba mayimayi ndetse ngo na FDL twabwiye koko yahoze mu Rwanda noneho ngo bakabasabwa kugira ngo baze batere u Rwanda asiga ubundi umusaza Kisekedi ngo agire icyo azifasha ibi bintu byakomejwe kujya bisohoka kuva kera ndetse bikaba bivugwa ko byanze kunze noneho itariki byasohotseho noneho byizewe ndetse binasesuye neza gatanu kuri gatanu nawo ndubageza amakuru ni Mr. Joy mwenye umwana utarasama ngo cyane ndetse akaba navuga amakuru y'ukuri ukaba nahandi wayavana atarahanga kuri iki kinyamakuru kimwe nkuko nanjye niyemeje ko tuzajya tubana gatanu kuri gatanu rero aya makuru yasohotse ko Congo igiye gutera u Rwanda ndetse abo bantu bagiye gutera u Rwanda ngo harimo imitwe ngo mayimayi ndetse n'ingabo za FDL asiga ubundi bakaza bagatera u Rwanda wakwibaza ati se kuki Congo ishaka gutera u Rwanda kandi ubwayo kandi itazi kwigwanaho ndetse batazi no gukora icyo bashaka ndetse n'umutwe wa M23 ukaba urimo ugiye ubazambaguza mu buryo bumwe ndetse no mu buryo bundi ni ibintu bimaze rero kurenga urugero aho abantu benshi cyane bamaze kwifatira umwanzuro ahasigaye ubundi ngo yandi makuru tugiye kubagezaho nuko byanze bikunze iri tangazo rikimara gusohoka ngo mu butasi bwa Congo ryasowe na Ribugiye nkuko rero yahoze abitangaza noneho bakaba bafashe ubusesenguzi ubwo busesenguzi bukaba bwaturutse muri Amerika muri IRC bakaba bashatse kuvuga ko byanze bikunze ngo Congo idafitiye umubano mwiza n'u Rwanda ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ngo ibintu Kisekedi arimo akora
atari byo. Wakwibaza impamvu ari gushaka gutera u Rwanda ndetse n'umutwe wa M23 wayinaniye abantu benshi cyane. Rero nk'uko twagiye tugiye kubibagezaho, reka tubasomera amakomenti amwe n'amwe yagiye asoma yagiye yandikwa n'abafana ndetse n'abatuye i Rwanda rw'iwacu rukunzwe n'abantu benshi cyane batari bacya ndetse n'amahanga yose akaba ashaka kuba icyitegererezo cy'u Rwanda. Mu makomenti menshi cyane, umwe bajya bita Moise yavuze ko byanze bikunze ushaka kuzamenyera igihugu cy'u Rwanda ndetse nta kindi gihugu afushatse kuvuga ngo gishaka kuzatera u Rwanda ni Congo, ko byanze bikunze yazajya kumva ngo yageze mu mazi abirasigaye ikagenda igakongoka. Ndetse bavuga ko byanze bikunze ngo igihugu cy'u Rwanda kirusha ubutasi ndetse n'ubusesenguzi bwinshi cyane bwa diplomasi ko na n'amahuriro y'igihugu cya Congo, ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze n'ubwo igihugu cya Congo kimara amafaranga kigiye kugura intwaro nyinshi ko ahubwo ko zitazi kukigwanisha, ndetse bikaba bivugwa ko ngo bimeze nk'aho biri gukina amafilime kandi akaba atinjiza. Nguko rero bamwe bajya bavuga ngo naga twiko katinjiza, wakwibaza yuko Kisekedi ubu muri aya masari mu mazi abira. Na wundi ubagezaho amakuru ni Mr Joy ndamwenye umwana utarasamanywe icyakaba akaba yariyemeje ko azayabagezaho kandi mukanyugwa. Nta kindi rero twebwe tubasaba ni ukubabwira ko byanze bikunze mugiye mubonye harimo amakosa menshi cyane, kimwe nk'uko dukomeje gushimira bamwe na bamwe bagenda badukubita amakomantari ko harimo udukosa tumwe na tumwe tukagenda tudukosora. Izo komenti zanyu zirakenewe kugira ngo turebe ko mudukurikira gatanu gatanu ahasigaye ubundi, kimwe nk'uko dukomeje kugenda dukosora ayo makosa ahasigaye ubundi tukagendana namwe ibihe byose. Kimwe rero dukomeje gushimira bamwe na bamwe bakomeje gukora ibikorwa byo kudufasha ndetse kugira ngo dukomeze tuhabane ndetse mudushyigikire mu nzira zose cyangwa se mu buryo bundi. Nta kindi rero twabatangariza nuko byanze bikunze Kisekedi akimara gutangaza ibyo bintu nuko ingabo za FDLR zahoze mu Rwanda zahise zumva zishimye, bikavugwa ko byanze ngo bikunze ngo noneho bibonye umuterankunga bagiye kubona uko bafata u Rwanda. Ariko mu makomenti nuko twasanzwe tuyabasomera nuko noneho uyu nguyu bajya bamwita Shimiyimana Emmanuel yavuze ko muri komenti yatanze yavuze ko ngo mbere yo gutera u Rwanda nibabanze bagwanye M23 nibayishobora ahasigaye babone gutera u Rwanda. Nundi bajya bita turatsinze nawe yateye komanteri ivuga ngo ese ubundi kugira ngo babashe gutera u Rwanda babanje bakiha amahoro kugira ngo babone ibyo ngibyo byose, ese kuki bakinisha u Rwanda nkaho ari mugenzi wago? Noneho undi nawe atanga komanteri ivuga iti ibyo bakina nibabizi ahubwo nibakore ibyo bakora asigaye bashakisha umutekano mu gihugu cyabo bareke gusebera ku gihugu cyacu. Tuzi ibyo twaciyemo ndetse tuzi n'ibyo twanyuzemo, aho tugeze nabwo dushaka badusubiza inyuma. Reka amakuru yacu tuyasoreze hano mwavuganaga na Mr Joy nda.